Umva mwana mbabwire. Umva nkubwire mwana. Mama yanjye mvaho. Mwinigana. Mvaho. Wowe urashonje. Ndakubaza urashonje. Ibintu byose ujya kubitanga mari. Ndakubaza urashonje. Mbabarira. Ni wawe. Ni wawe, ni wawe ari kwereka ibyo bintu pe. Asano nta baturanyi ngo mutaba. Kamerama wakwe. Kamerama wa katinzu kazukana. Uranyica ngewe narivunikiye. Ibintu ubundi ko. Mwana waretse wa mugabo. Hanyuma agaswe. Bya bintu biriseriye. Ngogera umusango ugenda ugiye. Urebe. Mbabarira nukuri ibi bintu biri kuri kamera mwana. Biri kuri kamera mubimenye. Ibi bintu biri kuri kamera. Ubimenya biri kuri nukuri sinjira mu nzu. Urinjira mu nzu ntago wava. None se simbona Mana nyagasani iki gikombo kindeze amatelefone. Simbona mwana arwanye mbona amazuru n'amatwi yayashwanyaguje. SMS z'umugore witwa Tonzi wantaye w'umwana ndi kurera ubu ngubu ntabya. Tonzi. Karabaye. Mbese ni yanaye nk'umwana ejo bundi. Uyu mugabo arambwiye ati rero ihangane ubwo agutayeho n'uwo mwana ngiye uyu mugore ndamuretse ihangane umurere nzajya ngufasha ngure ayo mata ngure pampa ngure buri kimwe. Nanjye ndavuga ati uyu ni umugabo ntunze twashakanye twabyaranye reka nihangane ndeze uwo mwana anzaniye. None bari kwandikirana sheri ugeze he ko nagutegereje kuko nashyaga ngagiye mu kazi ariko nibyo yabyanze ari kurya gutya ari kuri pressure none ndagiye message ndavuga ati bite. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingwana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye. Mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Reka ngusuze kandi wifurize ibihe byiza wowe wakoze subscribe kuri Manzi na Innocent TV. Nawe utarakora ndizera ko ugiye kwikora kugira ngo tujye tubona gatanu kuri gatanu. Ni Manzi Imana, Manzi ya mwiza, Manzi Sadonda. Mu by'ukuri mumaze iminsi mubona muramukazi ni mukazi wa Shania azayitereka hano kuri za kamera. Murabizi ejo bundi kuntu byagenze we na Shania nabahuje kandi babinsabye kugira ngo mbahuze, mwarabibonye uko byagenze. Rero aka kanya maze kwakira telefone impamagaye y'umugabo wa muramukazi wa Shania antabaza ati urugo rwe hahiye hatokombeye. Rero ntabwo ributinde kuko ndi no kubyumva hano inyuma. Cameraman twihute. Abase mwana izina rya Yesu ajya kureba uzi ko ari ibyo. Ni umutungo w'urugo n'umwanga, ni umutungo w'urugo w'inkanga warambwiye ejo bundi ngo Tonzi waramuretse umwana arekanyuza ku nawe uyu mwana wiwe. None izi message ni izi wanditse uwo mutungo twarasezeranye telefone ntayo ngwaye. Yewe mwiriwe byanditse mumbwira ntayo nguhaye mwiriwe ari kumukubwira ko uza mu mugabo we meze mwana ndaho bro ndaho no buhamya dore mana badufasha mara umusore umva uraho nyine mwana byagenze bite nyine ndaho birubo nyine nuko mbabarira umbwire uyu mugabo ejo bundi yantayeho umwana ngo umugore we w'indaya yagiye gusambana nayo ako nje ndayo musenzi mutarwana tanzamura kamere ibise byose bimwuzuyeho yaranyishe no ku mafuti yiwe. Ejo ndabona izuru wari manye. Ejo bundi yararahiye aravuga ati uyu mugore nje ndamuretse nubwo ntayeho umwana ndamuretse. Nanjye ndemera ndera umwana ndikurira umwana ntabyaye ndi kwitwa mukase umurangereza ku kazi wowe ndi kwitwa mukase umuntu winyegera. None ari kwandikirana ari kwandikirana n'uwo mugore message ngizi ngo bahuriye mu rugo bamusange mu rugo nditi ndaje ngo ndi koga uri koga wambara ugenda ngiye kureba uwo mugore ngiye ko mwana ntabwo ndasobanukiwe nyine kuru bimeze. Ngewe uyu mugore nari ngiye kujya mu kazi no ko nindi kwambara hari SMS abonye sindi imeze abaraje nyitura hejuru turanigaguranye reba ibise bijyanye ahantu hose urumva turanigaguranye. Abarambwiye nyine hari ibintu by'izungurungutana ryari ririmo by'umwana inshore cyanjye yajyaga iraza imusiga. Ndeni ubu saa y'ubu tuvugana do amasaha y'akazi yamfasha umugore anyimye telefone ko niyo nkora akazi. Ngo SMS niba ararya message nicyo nibaza. None se iyo message ndaruye ngo narye. Reka mpagarare hano. Ari kuri pressure. Arya ari kuri pressure yigira gutya. Se wariyeshere bite? Ti nakererewe tinakererewe sinzi kurungiye mu cyumba gutya. Mbona telefone message ziri kuza uruhererekane. Nta telefone nagusubiza urasetsa. None se iyo message ninde wayohera? Mwana waretse nkabaza kandi shaka. Babarira mwana nukuri mbabarira. Nukuri mbabarira gukubita umugore hoye. Naza nkubite none. Reba none se simbona mwana nyagasani iki gikombo kindeze amatelefone. Simbona mwana arwanye mbona amazuru n'amatwi yayashwanyaguje. SMS umugore witwa Tonzi wantaye w'umwana ndi kurera ubu ngubu ntabya. Tonzi karabaye. Mbese ni yanaye nk'umwana ejo bundi. Uyu mugabo arambwiye ati rero ihangane ubwo agutayeho n'uwo mwana njye uyu mugore ndamuretse ihangane umurere nzajya ngufasha ngure ayo mata ngure pampa ngure buri kimwe. Nanjye ndavuga ati uyu ni umugabo ntunze twashakanye twabyaranye reka nihangane ndeze uwo mwana anzaniye. None bari kwandikirana sheri ugeze he ko nagutegereje kuko nashyaga ngagiye mu kazi ariko nibyo yabyanze ari kurya gutya ari kuri pressure none ndagiye message ndavuga ati bite reba ngo sheri ugeze he ugeze hehe ngo nagutegereje ngo kama nakubuze undi nawe none ze uraza sanga ibi ngibi birakemura iki ibyo birakemura iki none se uwo Tonzi uramuzi? Tonzi uramuzi? Uwo Tonzi ni hano mfite umwana nibyo rero nkubwira hano hari umwana uwo Tonzi yansigiye. Tonzi hari izurungutana ryabagaho mbere mu rugo n'amakimbirane biraho. None uwo Tonzi ansigira umwana mu rugo. Uwo Tonzi ni umukobwa twihuraga gutyo bisanzwe nyuma yuko nyine nabonaga umugore wari ndaya ngo mwihuriraga bisanzwe ntago wararaga ukamara n'iminsi 3 nimba ari umugore wanjye wori iki ninda yawe ubwo nawe ninda rwose nta soni ko wambwiye se ngo ngira ibintu ngo yarazaga akavuga wibiraka bantu mudukugera mabizi ndavuga ngo Tonzi ngamwengera igikatsi ngo ngamwengera igikatsi barakamura ngo ibintu ngo birakamurika we mugore ngo ngiye ngo akavamo umutobe nyigarenga imineke ngikavamo umutobe ntuwirirwa ubivuga ngiye ngo ntacyo maze ngo ni ukubona gurya gusa ngo umeze ngo nk'ivaze urasetsa ntago nyiguye no telefone uraguma nta kazi ujya mwana ubwo ako nta kazi wa mugani hari umugabo hambere witwaga Njonjogoro umuntu udafite umwengera ibitoki ubwo ndavuga nyine udafite uko yigenza Njonjogo muraho runa waje ukanyengera ibitoki ukanyubira ko byanahiye akaza agakora amakumbu urutare byahiye agashyiramo ubusona vetivera agashyiraho amavakinga akanakamura igikatse no gusigamo amaganiro y'umutindi nuri kubyumva se baza gusaba igikatsi ngo byankotse byabikara ubwo rero reka nkubwire uwo Tonzi byankotse byabikara uwo Tonzi njya kumureba mfite urugo mufite nk'umugore wanjye icyo nagiye gushaka kuri Tonzi ni umunezero nabuze mu rugo rwanjye narabikubwiye none ko havuyemo umwana ukaba uri kwanga kumurera ko havuyemo uwo mwana ibyo byishimo se yanze kumurera cyangwa ahubwo habuze iwanjye Tonzi rero ashaka kuba abantu ko isura yawe ihora ikeye singiye isura iri vuta reba iri vuta riyaga gutya reba jeta reba reka nkubwire ko data rero uyu nguyu ashobora kubona abona umwana babangamira we na Tonzi bagashaka kumumpigikiraho babona uko bajya kuby'ubuzima nta bana bafite ngiye muraza kuba abana ngo barebe mujya mwirwa mujyana mugenda mwirukankana ngo agiye ku kazi kandi mwana w'umwana ntayo guhaye nta kazi wajyamo ndayigusigira ariko guhera uyu munsi ntabwo uzongera kumbaza iposho kubera iki uyu munsi naho abantu ugiye kwanga kubatunga kubera ino ndaya yawe ngo nitonze uyu mugabo bamwita itumanaho uyu muntu ari kuntumira ahari wenda ni umugore ari kugutumira hehe ni umugore ubwo mugabo uvuga ni uwe ariko uwo Tonzi ntekereza yuko kuba yanditse gutya uyu nguyu yamaze kumusoma mu mutwe ni uko abagore nyine ubwo ubwenge bwabo bareba mu metero 3 ntabwo no bitiranwa se ibyo simbizi sindabiri ese zina mesa nambe ndebe uwo Tonzi ahita agenda nawe naguha yahita acomoka nawe naguha ariko yimuhe se yime ndebe. Nanjye iyo message nyisoma. Kandi yazibonye yanamusubije. Asubizanya. Nshobora kwega igikatsi nabi namusigamo umutobe agahita nzamuka. Ngo sheri ngihangane ngo ndaje ngicike. Igicucu. Senyere kuwotoye. Ngo ndaje ngo sheri ngihangane. Ngo ndaje ngicike. Ngo ndaje ngicike. Igicucika. Ntayo ngo. Reka ndebe. Noneho ndebe icyo kintu. Narababwiye n'abantu mwe. Reka ndebe. Kandi wamusubizaga ngihangane ngo ndaje ngicike. None ubwo biragenda nigire mu kazi nigire mu telefone ndayigusigira nsezeranya ko nta posho zonjya kunsaba. None se mwana tuvuge ibintu tuvuge ibindi. Tonzi ni umugore wawe. Tonzi ni umugore wawe cyangwa ni inshoreke yawe? None se niba Tonzi akosha nawe urabaza amenyo nko kureba umunwa. Tonzi n'umugore wa mugani ndeba umunwa. Wa mugani ni igicika. Nanjye ndi kwibaraguza. Nanjye ndi kwibaraguza. Nagenda akava muri uru rugo arajyana n'uno mwana bantayeyo. Agiye gurana nyina w'uwo mwana agenda amujyanye amumushyire. Bajyane bose bari kumwe. Ariko rero ikintu ngewe ndi kumva ntabwo wenda mwakabaye mupfa izo message, ahubwo wenda mwakabaye mubiganiraho ibyo bintu bigakemuka pe. Nyine bro kuri mimeze nta n'igitangaza kirimo. Ariko nawe rero ni ikibazo. Uwo Tonzi yasize umwana mu rugo rwanjye, uyu nguyu yazi ikibazo kirimo, nagiye no mu buyobozi nsobanura kimwe. I mean mu rugo rwacu urumva byateye ikintu kimeze nk'ima kubera uwo mwana nyine birumvikana murashwana. Twarashwanye na madamu. Ariko ubu ikintu gihari nuko uyu naramubwane rero umwana ntabwo twamwirukana, umwana n'umugisha nkuko n'abantu babivuze no mu makomenti rimwe n'inshuti zacu zabigiyemo. Rwabuze gice ariko umugabo aba afite uko yitwara mu kibazo. Nateza ikibazo namenye uko gikemura. Mbese ni nk'umusirikare watatse igihugu cyangwa umwanzi watatse igihugu afite uko azongera kwiyunga nacyo. Ubwo rero ngewe umugore byararangiye birarangira, ariko Tonzi mu buzima bwanjye no kumwumva mu matwi yanjye nge nakora n'ikibi kuberewe. Yafashe umwana mutaraza mutani wanjye, ariko ntangajwe no kubona kubangora batuye telefone yanjye arayinzanira mvuye muri dushe ndambaye nkaho yakanzaniye agashati n'agakote ngo nshyiremo njye mu kazi ngo reba ngo uyu Tonzi ntabwo wambwiye ngo mwararekanye ngaho reba ari nko kugira ngo guteranye ahubwo iyo ntebe wicayemo mu rugo rwanjye Tonzi nawe aramusubije ngo ndaje ngicike igicika. None samwe kuvuga ngo araje ngicike ni amasaha yagiye kandi ngo nabisoje iki yasoje ubwo yamwite. None se niba atarokompimbira iyo message ko yayimwohereje ari ufite telefone namusubije ngo ndaje ngicike kandi nta ako mwagiye muri kandi wamusubije mise mbibona nona iya gatatu ni utaramusubiza iyo yohereje umubwiye ati narangije byose none ugeze hehe utaramusubiza ndabizi si byo murangizanya yimwe ninyi mwana ayijyana agende ese bro uyu nguyu ni kameze atancika yirukanka yitwa uri umugabo yego ngeze amahirwe nadusuye mu rugo rwacu ubona turi mu izurungutana yego none se ubu nicaye ku meza nk'umuntu ugiye kujya mu kazi cyangwa ndi muri rwa serire ngo wanze no kurya ngo none se ugiye kugicika none se telefone ninyigusigire uwo muntu wagize ngo niba dufitanye uwo mugambi koko wagize ngo uwo mugambi wavamo ngo nuko upfasha telefone ubu se nibwe telefone none se aranamwishyura none se ata uko bya bintu biri serious agarara hano abantu nkundura mugabo wawe ngangurira umuceri nganyishyurira inzu ngamenyera abana ngimpamvu ngo nta muhaka yanizihe ngakankorera ibintu byose none gutata amaye amafaranga nyine arajya kumuhamagara ngo ngwino atari uko ashaka akamuha amafaranga nakubaje ngo urashonje nayo kumu urashonje ndashonje urashonje umva mwana mbabwire umva nkubwire mwana mama yanjye mvaho mwinigana mvaho wowe urashonje ndakubaza urashonje ibintu byose ujya kubitanga mari ndakubaza mbabarira ni wawe ariko reka ibyo bintu pe asano nta baturanyi ngo mutaba kamerama wakwe kamerama wa katinzu kazukana uranyica ngewe narivunikiye ibintu ubundi ko waretse wa mugabo agaswi bya bintu biri seriye ngogera umusango ugenda ugiye. Hanyuma. Urebe. Mbabarira nukuri ibi bintu biri kuri kamera mwana. Biri kuri kamera mubimenye. Ibi bintu biri kuri kamera. Ubimenya biri kuri nukuri sinjira mu nzu. Urinjira mu nzu ntago wava hano. Ntabwo nyinjiza mu nzu. We. Nisagiye kwinjiza mu nzu kugahato. Shawa mwaretse kurwana mwambabariye. Nta soni. Ba mugabo. Soro nkorangiye nkihangana. Kuri uyu munsi rero ntago byaba. Basi umva ndaje ndamusanga ikibyimbye kimeneka. Abagabo mwengerere narivunikiye sinabasha. Uragiye kumusanga? Umwana se yabwiwe arya. Uramujyana. Njye ntago ndi kumusanga ikibyimba kimenetse. Kimeneke. Urongera kunkora. Ntago ndi umukozi wawe. Ndaragenda ikibyimba kimeneka ngansigira uriya mwana. Kandi naguteye. Utarwana nuko ndagusaba. Mucyanzu ubibona. Kamera kugira abakameramani bibwa. Yewe. Mbabarira nukuri. Mbabarira. Mbabarira. Rinkubite. Nk'abanyarwanda. Gitera jewe. Nabari gukubita ariko. Mbabarira ibuye byihorere pe. Nk'abantu mwereka kamerama reka nsoze ikiganiro Giye gusoza ikiganiro tubanze dukize. Anigera mu kazi muganirize iyo nzira. Oya kamerama jewe sinzi kamerama sinzi ndakaswingingi kino. Nase ugiye kumusanga. Akazi yajya mu burasura n'ibintu bigiye kubana. Umva mwana cyamureke kurwa cyamwaretse mwambabariye mukareke Jewe sifshanda kamerama reka dukatinge reka dukababariruka cyamwabantu ntago yasohoka muri iyi nzu mwana mumbabarire nimugende nimushake mugende namwe nagasohoka aha mugende arakinza aratwirukanya ndagasubira aratwirukanye ubwo sinzi ibintu bigiye kubera amangaha kamerama ugiye bagira ngo ari gihe wenda mugira ngo turi kubeshya harakinza ayisahabana reba igihe bagira ngo wenda turabeshya mbuzuko mbunga se ndabunga baba umva ewe sha iby'abagabo n'abagore sinamenya ibyo ari byo ubwo uko mwashwanye nako muraza kwiyunga sinamenya ngo biraza kugenda bite mwabantu mwe munkorere subscribe ni Manzi Imana Manzi ya mwiza Masadonda nta kundi nabigenza kamerama twagiye.